Yesu ashimwe. Reka ngusuhuze nkwifurize amahoro y'Imana, wowe ukunda kandi ugakurikirana umunsi ku munsi by'ukurabagirana. Haleluya! Imana y'amahoro niguha umugisha, ukuboko kwiza k'Uwiteka nikuboneke kuri wowe, imbaraga z'isumba byose ziboneka ku buzima bwawe. Imana ikomeze kukwagura no kuguteza intambwe muri byose ugerageza gukora mu izina rya Yesu Kristo. By'ukurabagirane kuko umucyo wawe uje. None turi kuwa kane tariki 16 ukwezi ni ukwa munani, umwaka ni 2026. By'ukurabagirane kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Uyu munsi nkuzaniye ijambo rikubwira ngo humura, hari ikibembe Yesu akuye ku buzima bwawe. Uyu munsi hari ikibembe kivuye ku buzima bwawe. Nubwo ugenda, nubwo watambukaga, nubwo abantu bakubona utuje, ariko wowe ubwawe urabizi kugenda n'ikibembe. Urabizi ko hari ikibembe kiri ku buzima bwawe, hari ikibembe kiri iwawe, hari ikibembe kiri mu mutima wawe, nawe urakizi, ariko icyo ngicyo Yesu akikuvanye. Turarebana ijambo ry'Imana iboneka mu butumwa bwiza bwa Mariko, ibice byaho, igice cyaho ni icya mbere, umurongo ni uwa 40. Haranditse ngo umubembe aza aho ari, aramupfukamira, aramwinginga, aramubwira ati washaka wabasha kunkiza. Aramubabarira, arambura ukuboko, amukoraho ati ndabishaka, kira. Uwo mwanya ibibembe bimuvamo, arakira. Mana ishimwe, icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Uyu nta wundi ni Yesu w'i Nazareti. Uyu nta wundi ni Yesu umwami w'abami. Haleluya! Uyu nta wundi ni Yesu Karuhura. Ngo uwo mwanya umubembe aza wari, umubembe ngo aza wari, aramupfukamira, aramwinginga, aramubwira ati databuja. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Databuja, washaka wabasha kunkiza. Yinginga Yesu. Umubembe atakira Yesu, umubembe apfukamira Yesu, aramwinginga, aramutakira, aramuganyira, aramubwira ati databuja, nabonye ukiza, nabonye utabara, nabonye uhindura amateka, nabonye uzura, nabonye ukiza. Ariko Mana, nabonye hari ibirema bihaguruka, ibipfa amatwi birumva, hari abantu wabohoye. Ariko ngo umubembe aza aho ari, apfukamira Yesu, aramwinginga, aramubwira ngo databuja, washaka wabasha kunkiza. Nawe unkurikiye, hari ikibembe umaranye iminsi, hari ikibembe kiri ku buzima bwawe, hari ikibembe kigutinzeho, ikibembe cy'uburwayi, ikibembe cy'urushako, ikibembe cy'akazi, hari ikibembe kiri mu rugo iwawe, ikibembe cy'urugo, hari ikibembe cyo kutabyara, ikibembe cy'ubuzima budasobanutse, ikibembe cyo kutemerwa. Imana itugirire neza. Hari igihe ubaho mu buzima ukagira ikibembe, ngo ariko uyu mubembe nawe arabimenya ko afite ikibembe. Amajije kumenya ko afite ikibembe, ngo aca bugufi, yegera Yesu, aramwinginga, ngo aramupfukamira, aramwinginga ati databuja, washaka wabasha kunkiza. Ngo Yesu nawe yitegereza umubembe, ngo akimureba, Bibiliya iravuga ngo Yesu amugirira imbabazi. Haleluya! Imana y'amahoro ishimwe cyane. Yesu ngo abonye umubembe, ngo amugirire imbabazi. Nari mvuze ngo uyu munsi wa none Yesu akugirira imbabazi. Yesu iyo yakugiriye imbabazi, ibintu byose bigenda neza, kuko hanyuma y'imbabazi nta rundi rubanza. Ndagira ngo mvugane nawe. Abantu mwahuye ntibigeze bakugirira imbabazi, abantu mwagendanye ntibigeze bakugirira imbabazi, abantu mwasenganye ntibigeze bakugirira imbabazi. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo Yesu no munsi akugiriye imbabazi.
ijambo riravuze ngo Yesu amubonye amugirira imbabazi. Yesu abonye uno mubembe, Yesu amwitegereje amugirira imbabazi. Haleluya! Ngo Yesu amubonye amugirira imbabazi. Ndagira ngo mvugane nawe, Yesu agiriye ubuzima bwawe imbabazi. Yesu akugiriye imbabazi. Iyo Yesu yakugiriye imbabazi, byose birakemuka kuko byose bikubiye mu mbabazi. Haleluya! Akira imbabazi z'Imana mama, akira imbabazi z'Imana papa, akira imbabazi z'Imana wa musore we, akira imbabazi z'Imana wa mukobwa we, akira imbabazi z'Imana. Byose bikubiye mu mbabazi. Iyo imbabazi z'Imana zihari, ibintu byose bigenda neza. Iyo imbabazi z'Imana zihari, ibintu byose urabikora bigakunda. Uyu munsi wa none Yesu akugirira imbabazi. Yesu agirira ubugingo bwawe imbabazi. Yesu agirira izina ryawe imbabazi. Yesu agirira urugo rwawe imbabazi. Yesu agirira abana bawe imbabazi. Yesu akugirire imbabazi. Arangije kumugirira imbabazi, arangije aravuga ngo ndabishaka kira. Haleluya! Ngo arangije kumugirira imbabazi aravuga ngo ndabishaka ayizonima shando wiribirifa. Aravuga ngo ndabishaka. Imana y'amahoro ishimwe. Aravuga ngo ndabishaka. Umva mvugane nawe nshuti y'umusaraba, Yesu arabishaka. Nubwo umaze igihe ubona usa n'uwatawe, usa n'uwaretswe, usa n'uwajugunywe, ariko Yesu arabishatse. Akira gukira mu izina rya Yesu. Yesu arabishatse. Akira kubohoka mu izina rya Yesu. Yesu arabishatse. Akira gukurwaho uburetwa. Yesu arabishatse. Akira gukurwaho igisuzuguriro. Iyo Yesu yabishatse byose biremera, kuko Yesu yavuze yego ntawe ushobora kuvuga hoya, ntawe umuvuguruza. Yesu iyo yahageze ibintu byose birahinduka. Yesu iyo yahageze uburwayi burakira. Yesu iyo yahageze amadeni ararangira. Yesu iyo yahageze akabishaka. Haleluya! Nari mvuze ngo uyu munsi Yesu abishake. Haleluya! Yesu abishake akubohore. Yesu abishaka gukiza uburwayi. Yesu abishaka kwishyurira amadeni. Yesu abishake, Yesu abishake mama. Yesu abishaka guhindurira amateka. Yesu abishake. Arangije aravuga ngo ndabishaka kira. Ngo akimara kuvuga ayo magambo, ngo ako kanya ibibembe bye bimuvamo. Oh, haleluya! Ngo akivuga aya magambo ibibembe bye bimuvamo. Ngo uwo mwanya arakira, aba muzima. Uwo mwanya aratambuka, uwo mwanya aragenda. Abantu bamubona bohotse, abantu bamubona akize, abantu bamubona abaye muzima. Ndagira ngo mvugane nawe, Yesu arategetse, abantu bagiye kukubona ubaye muzima. Yesu arategetse, abantu bagiye kukubona uri mu bundi buzima. Abantu bagiye kukubona amateka yahindutse. Abantu bagiye kukubona imibereho yahindutse. Abantu bagiye kukubona Yesu akuzamuye, Yesu aguhagurukije, Yesu aguteje intambwe. Abantu bagiye kukubona Yesu akwibutse. Haleluya! Yesu akwibutse. Imana ishimwe. Yesu akwibutse. Yesu akubereye Imana. Yesu akubereye umurengezi. Yesu akubereye umutabazi. Abantu bagiye kukubona Yesu agiye haleluya, agiye kugukuraho ikibembe cyo kudashakwa. Yesu agukuyeho ikibembe cy'uburwayi. Yesu agukuyeho ikibembe cyo kutabyara. Yesu agukuyeho ikibembe cy'ubugumba. Yesu agukuyeho ikibembe cy'ubukene. Yesu agukuyeho ikibembe cy'igisuzuguriro. Yesu agukuyeho ikibembe cy'ubuzima bupfuye. Yesu agukuyeho ikibembe. Akira gukurwaho ikibembe na Yesu. Akira gukurwaho ikibembe na Yesu. Iyo Yesu yahageze amateka arahinduka. Iyo Yesu yahageze ubuzima burahinduka. Iyo Yesu yahageze ibibembe biribwiriza. Buri ndwara yose iragenda. Buri bukene bwose buragenda. Buri madeni yose aragenda. Mana ishobora byose, Mana nziza, Mana nzima,
ndasengera umuntu wese wari unkurikiye, reka umugirire neza Mana. Wabonye uyu mubembe ngo urangije umugirira imbabazi, none ndasenze ngo umuntu wari unkurikiye uyu munsi mugirire imbabazi. Muri iyi byuka urabagirane Mana, gira abantu ugirira imbabazi, gira abantu urengera, gira abantu ubohora, gira abantu ukuraho uburetwa, gira abantu ukuraho igisuzuguriro, gira abantu uvana mu buzima bupfuye, buzima bwo gupfundikanya, buzima bw'umubabaro, buzima bw'icyangiro. Aba bantu babohore Mana, aba bantu baha ubuzima, aba bantu babera Imana, babera umurengezi, buri minyururu yose yari ibaboshye icike. Hari abantu bari bafite ibibembe by'amadeni, ibibembe by'uburwayi, ibibembe by'ubugumba, ibibembe by'ubukene, ibibembe byo gusuzugurwa, ibibembe byo kubengwa. Abo bose bakureho ibibembe uyu munsi Mana, kiza abantu bawe ibibembe, bakire gukira. Buri kibazo cyose umuntu wari umurikiye yari afite gikemuke mu izina rya Yesu. Urakoze Mana kubohoye uyu muntu wari unkurikiye, urakoze kubohoye, urakoze kurengeye, urakoze kutanza umugisha, kandi urakoze ko wiyerekanye. Icyubahiro ni kibi cyawe, izina ryawe nirishimwe, izina ryawe nirihimbazwe. Urakoze Yesu, amen. Imana iguha umugisha wowe ugiye gusheyaringa buno buhanuzi. Sheyaringa abantu batanu, inshuti yawe, umuvandimwe wawe, umuntu wese uzi ukunda, mwoherereze rino jambo, buno buhanuzi bumugereho nawe yakire gukira ikibembe. Ukibikora ngusabiye umugisha w'Imana, nguhesheje umugisha w'Imana. Kanda subscribe niba utarayikora, kanda like, comment yawe ni ingenzi. Andika uti nakiriye gukira ikibembe mu izina rya Yesu. Akira gukira ikibembe. Byukura bagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Shalom, shalom.